Ndemera ko Imana ari imwe, Data ushobora byose waremye ijuru n'isi, ibiboneka n'ibitaboneka. Umutegeka wacu ni umwe, Umwana w'ikinege w'Imana, mbere ya byose Data yarasanzwe amubyaye. N'Imana yavuye ku Mana, n'urumuri rwavuye ku rundi. Imana y'ukuri yavuye ku Mana y'ukuri, yarabyawe ntiyaremwe, asangiye kamere na Data, niwe wahaye byose kubaho. Icyatumye amanuka mu ijuru ni twebwe abantu, no kugira ngo dukire. Yasamwe kubwa Roho Mutagatifu, abyarwa na Bikira Mariya, nuko aba umuntu. Yabambwe ku musaraba aritwagirira, ku ngoma ya Ponsiyo Pilato, niho yapfuye maze arahambwa. Nuko ku munsi wa gatatu arazuka, nk'uko byari byaranditswe, nuko azamukira mu ijuru, yicaye iburyo bwa Data, kandi azagaruka gucira imanza abazaba bakiriho n'abazaba barapfuye. Ingoma yizahoraho iteka. Roho Mutagatifu n'Imana ni utanga ubuzima, aturuka kuri Data no kuri Mwana, arasengwa arasingizwa hamwe na Data na Mwana. Niwe wabwirije abahanuzi ibyo bavuze, Kiliziya ni imwe itunganye gatolika, kandi ishingiye ku ntumwa. Batisimu ni imwe ikiza abantu ibyaha. Ntegereje izuka ry'abapfuye no kubaho mu bugingo buzaza. Kristo Yesu akuzwe. Nk'uko tumaze gufatanya kuvugira hamwe indangakwemera yacu, twe abemera Kristo, twe abemera ko yazutse, twe abemera ko yapfuye agahambwa akazuka. Iyi ndangakwemera umaze kuyivuga ukamara kuyizirikana muri roho no mu mutima wawe no mu buzima bwawe, uhinduka mushya. Indangakwemera ikuyemo rya zina rya Yezu ariko rimwe, ariko ry'inyabutatu: Imana Data, Imana Mwana n'Imana Roho Mutagatifu. Ndemera ko ndi umwana w'Imana, ndemera ko Kristo yapfuye akazuka akava mu bapfuye, kandi ko yazukiye kubaho iteka ryose. Muri iki gihe rero twitegura umunsi mukuru wa Pasika, ndagushishikariza nawe kujya ufata umwanya ukavuga indangakwemera igihe cyose wumva ushaka kwegerana n'Imana yawe, kuko ni isengesho cyangwa ni indirimbo uko warivuga kose ikubiyemo byose. Wabanza amasengesho ukayivuga nyuma, cyangwa se wayibanza, cyangwa se wanayivuga yonyine bitewe n'umwanya ufite, ariko ndagushishikariza kongera kuzirikana indangakwemera, kuko naryo ari isengesho mu masengesho turonkeramo ibyiza Nyagasani atanga. Uhorane umugisha wakoze subscribe kuri uyu muyoboro, kugira ngo ubutumwa bwiza bukomeze bukugereho, bugere no ku bandi. Nawe utarayikora, ndagusaba kuyikora kugira ngo ukomeze udufashe kubona imbaraga, kubona ibikenerwa byose kugira ngo ubutumwa bwiza bukomeze kubageraho. Bifurije amahoro y'Imana, muhorane na Nyagasani.